Mani shimwe Toriro niba mwishimiye kuba hano ndavuze ngimani shimwe Mahayikaze materaniro yanyu ya mbere ya rusange nyuma y'iki gihe kirekire cyaguma mu rugo mu izina rya Yesu Mwana w'inama ni ukwiriye kandi twashimira Imana kuko natwe yabonye ko dukwiriye kuba twavuga izina ryayo no kwizera izina rye ndetse no kuba twashobora kugabana kuri ibyo yadukoreye ku musare Karuvariyo dasinze kugira ngo atubone ko dukwiriye kuba twashobora kwinjira mu bwami bw'Imana ubuzima bwacu mera z'ubuzima bwacu mu izina rya Yesu data gushimiye kugwa uyu munsi twagushimiye kuko ari umunsi umwami no munsi w'ibyishimo umunsi izuba ryaturasiye no munsi w'ibyishimo ndetse no munsi wo gusengera mu mwuka no mukuri twasenze mwami kugira ngo uyu munsi udufungurire mapuro z'ibyanditswe twese mu izina rya Yesu udufashe nanone kugira ngo tubashe gushimira uko kuba umwana w'inama kwiri kwemerwa ku mwana w'inama gushirweje ku mwana w'inama ndetse n'ubwiza buzayishurwa kubera ibyadukoreye twese ku musaraba Karuvariyo mu izina rya Yesu udufashe tube tubiri maso dufashe mwami kugira ngo dubashe kubaha inzu y'Uwiteka kubera kujya neza ku Imana ndetse no kuba twashyira hejuru izina ry'umwami mu byo dukora byose matano yacu uyu munsi mu izina rya Yesu twagushimiye ko tuzi yuko washubije dusenze mu izina rya Yesu uyu munsi tugiye gusoma byahishuwe ibice bitanu ndasoma ku murongo wa mbere dusome ku murongo wa 14 twasoma umurongo wa mbere ndetse mirongo isoza twareba ibyahishuwe ibice bitanu umurongo wa mbere mbona avuga ati mbona na iyicaye kuri ya nebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanyishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi umurongo wa 14 hejuru umurongo wa 14 wa 14 sore 14 haragira hati nuko numva ibizima nuko bya bizima bine bishyiza bitamenya babakuru bikubita hasi baramya ihoraho iteka jose urabona hagati muri iyo mirongo ibiri turabona mwijuru ko hariho ugushakashaka Imana yicara ku ntebe yayo ubwo Imana yari yicaye ku ntebe yayo Yohana arayireba hari ikintu yabonye yabonanye iyo Mana ishobora byose igitabo mu biganza byayo hariho ugushakashaka ndetse mwijuru habayeho ukurira no gutaka bavuga bati ninde ukwiriye kuba yabumbura iki gitabo no kumena imenyetso ifugifatanyijeho hanyuma tubwirwa yuko mwijuru hose ndetse no ku isi no munsi y'isi nta muntu wigeze aboneka washobora kubumbura icyo gitabo noneho Yohana umukundwa we yamenye akamaro k'icyo gitabo icyo gitabo uburyo cyaringira akamaro cyane ndetse no kuba byari bikwiriye ko icyo gitabo gishobora kubumburwa kugira ngo iyi si ibashe kuba yashobora kubona ukwigaragaza kwe byari byanditswe muri icyo gitabo kuko nta muntu wabonetse wo kubumbura icyo gitabo ararira akanya gatoya marayika umwe mbakuru aravuga ati wirira koko ibyo twashakaga twabigezeho hari umuntu ukwiriye inari yo muryango wa Yuda mwuzukuruza wa Dawudi ati aranesheje kugira ngo ashobore kubumbura igitabo noneho Yohana ahitako hareba ubwo yarebaga yashaka kugira ngo arebe inare bamubwiraga nibwo umwana w'inama yabonekaga afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ndetse byasaga naho aribwo agitambwa noneho
ubwo yazaga asanga umukuru nyiribihe araza asanga umwami w'abami aza imbere y'Imana yubwiza afata icyo gitabo ubwo yafataga icyo gitabo nambere yuko amena ibimenyetso bigifatanyishije nambere yuko abumbura cya gitabo mwijuru hose hari huzuye ibyishimo ndetse no kumuramya noneho abakuru 24 bari bahagarariye itorero nego batakaga batakirimana baririmbira Uwiteka bavuga ati umwana w'inama niwe ukwiriye kugira ngo afate icyo gitabo yende icyo gitabo no kumena ibimenyetso bi gifatanyije no gufungura igitabo kugira ngo ashobore kuba yagisoma noneho no gusohoza ibyanditswe mu gitabo noneho mwijuru hose no kwisi buri muntu wese ahita kwafungura kanwe kugira ngo ashimire Imana no kwiha Imana icyubahiro guha icyubahiro uwo wari wicaye ku ntebe ndetse no guha icyubahiro umwami wacu Yesu Kristo umwana w'inama w'Imana wa wundi wanesheje kugira ngo afungure cyangwa abumbure gitabo ibyo ni byo tugiye kureba uyu munsi ariko hari ibibazo byinshi cyane ese iki ni gitabo bwoko ki none se nibiki biri muri cyo gitabo ubwo ibimenyetso bizafungurwa bizagenda gute none se ibintu biri muri cyo gitabo ege bizasomwa ese bizagenda gute ni ikihe kimenyetso cyangwa se nakaye kamaro n'ingaruka zo gufungura icyo gitabo kuri wowe nk'umuntu ku giti cye kuri giti cyawe ku bwa Yohana warekeye kurira ndetse no kubwitorero ryose ndetse no kubwisi yose iyi si dutuyemo iki gitabo mbyukuri gikubiyemo ibintu byose Imana ifite mu mugambi wayo kugira ngo icungure abari mu isi ese tumenya gute ibyo ngibyo koko umwana w'inama amaze gufata igitabo amaze kumena ibimenyetso bigifatanyije ibimenyetso kimwe ku kindi ubwo ikimenyetso cya nyuma cyafungurwaga noneho bikarangira nubwo Bibiliya ivuga ngo ubwami bwo mu isi yose bwaje guhinduka buhinduka ubwami bw'Imana ndetse n'ubw'umwami we na Kristo ndeka turebe ibyahishuwe 11 ndasoma ku murongo wa 15 byahishuwe 11 murongo wa 15 malayika wa 7 avuza impanda mu ijuru havuga amajwi arenga ngo ubwami bw'isi bubaye ubw'umwami wacu n'ubwa Kristo we kandi azahora ku ngoma iteka ryose Kristo yagombaga kwima kwesi yose ariko mbere yuko yima ingoma ye mbere yuko ategeka mbere yuko isi ndetse n'ubwami bwose bw'isi buhendukira bukaba ubw'Imana n'ubwa Kristo umwana w'inama w'Imana ibyo bimenyetso byose byagombaga kumenwa noneho ibintu byose bikarangira ni ku gihe cya nyuma cyo gufungura cya kimenyetso cya 7 marayika wa 7 noneho nibwo yaje gutangaza yuko ubwami bwose noneho buhendutse ubw'Imana yacu aho niho tumenyera yuko ibiri muri icyo gitabo ari umugambi w'Imana wo gushobora gucungura ndetse no kwigarurira isi yose iyo twitegereje neza ibice bitanu ubutumwa bwacu uyu munsi dusangamo kugira buti umwana w'inama utagira isano n'igitabo gitangaje n'igitabo umwana w'inama n'igitabo umwana w'inama utagira isano igitabo cyakindi gitangaje twagabanyijemo ubutumwa ibice bitatu icya mbere gutangarira igitabo gutangara cyangwa se gutangarira igitabo hatagize ugikoraho cyangwa ukibumbura turabona ishyano washobora kuvuga uti ishyano kubera ko habuze ufungura igitabo cyangwa ugikoraho ishyano kubera kubura ukora ku gitabo cyangwa ugifungura icya kabiri turareba kuba umwana w'inama yari akwiriye kubumbura igitabo wa wundi
wenyine wari ukwiriye mwejuru kwesi yose mu bihe byose ndetse naburibi bigiye cyose cyagombaga kubaho wa wundi wenyine wari ukwiriye warushoboye kuba yabumbura igitabo kuba umwana w'inama yarakwiriye kubumbura igitabo icyagatatu turareba kuramya umwami nyuma yo kwakira igitabo kuramya umwami nyuma yo kwakira igitabo nyuma yo guhabwa igitabo ndeka tugaruke ku ngingo ya mbere turabona ishyano cyangwa ibyago kubera kubura uwokora ku gitabo cyangwa ukibumbura byayishuwe gatanu umurongo wa mbere mbonana yicaye kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanyishijwe ibimenyetso birindwi byo gushishi igitabo cyari cyafunzwe neza ku buryo nta muntu n'umwe washobora kuba yashobora kugihimba nta muntu waturuka ku ruhande wacora kuki goreka yacanduza yashobora kuba yahindura ibintu bikirimo washobora guca ibyo bintu bimenyetso bigifatanyije cyangwa se ngo ashobore kugipfunukura ngo ashobore kukibumbura agira icyo abona aravuga ati mbona marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati ninde ukwiriye kubumbura kirya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyije nihagira umuntu mwijuru cyangwa uwo mwisi cyangwa uwe kuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba nuko ndizwa cyane uwo ni Yohana yaravuze ati iyi ntumwa yaravuze ati Hana umukobwa yaravuze ati nararize cyane ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba ubwo tugiye kureba iye mirongo y'ibyanditswe hari ibintu bitatu dushaka kurebamo hano icyambere gutangara mwijuru kwabayeho bashaka uwo kubumbura igitabo gutangara kwabayeho mwijuru habaye ko rero gushakashaka no kubaririza umuntu washobora kubumbura igitabo umuntu washobora gufata igitabo akacyaka uwo mukuru nyibihe akakikura mu biganza by'Imana ishobora byose ndetse no kumena ibimenyetso bigifatanyishije ndetse no kuba yashobora kubumbura igitabo akagisoma turabona gutangara mu ijuru kwabaye ko ubwo bashakashakaga wabumbura igitabo icya kabiri na wabonetse mu ijuru ukwiriye kubumbura igitabo na wabonetse ukwiriye na wabonetse mu ijuru ukwiriye kubumbura igitabo icya gatatu kurira kwabayeho kugeza igitabo gifunguwe cyangwa kibumbutse mu murongo wa mbere ibice bitanu mbonana iyicare kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanyishijwe ibimenyetso birindwi byo gushishi ibi iki ni igitabo nta kindi gitabo kigiye kibaho nk'iki ngiki Imana yonyine yari izi bikirimo nta kindi gitabo cyari gihwanye n'iki gitabo ku buryo nta marayika wako wari ukomeye cyane uruta abandi washobora kuba yafata icyo gitabo akakibumbura ku buryo nta muntu n'umwe yanga ku isi ku buryo nta muntu n'umwe mu ijuru nta muntu n'umwe munsi y'isi ikuzemo nta mudayimoni nta marayika nta muntu ufite imbaraga cyangwa ubwenge nta muntu ari we wese nta n'umwe mu itorero ndetse no mu isi aha ngaha nta n'umwe wabonetse washobora kuba yafata icyo gitabo akakibumbura kandi icyo gitabo nk'uko nababwiye tukibona mu byanditswe kirimo umugambi w'Imana gahunda y'Imana ndetse ni mwana w'inama ndetse nibyo agomba gukora nibyo Imana agomba gukora byose kugira ngo shobore gucungura isi kurema bushyashya isi kugira ngo yongere isubize iyi Mana mwanya wayo kugira ngo isubize iyi si ubwiza bwayo yayiremeye heriye kera kose no kuba yashobora kuyegurira umwami w'abami n'umutwa w'itwara abatware
akayegurira umwami Yesu Kristo. Ese ni kuki, ni ukubera iki, nta n'umwe mu ijuru, nta n'umwe ku isi washoboye gufungura, washoboye kubombura icyo gitabo, nuko cyagifatanyishijwe ubushishi. Tubona Danieli 12 umurongo wa 4, twabwirwa hangaha Danieli 12 umurongo wa 4 agira ati, nuko Danieli bumba igitabo ugifatanyishe ikimenyetso kugeza igihe kimeruka, benshi bazajarajara hirya hino kandi ubwenge buzagwira. Danieli we yari yamaze kubona ibyari bigiye kuzabaho mu mera y'isi y'ibihe. Danieli we yari yamaze kubona uko bizagenda, ubwo hari ibuye rizaba riri ku musozi rikarimburwa na muntu urikozeho rika kubita igishushanyo kikashwanyagurika, iryo buye rikaza guhinduka umusozi munini cyane ndetse rikakwira isi yose. Kandi ubusobanuro bwaryo ni ukubera ko ubutegetsi bwa Kristo ko buzaba ubwiteka n'iteka ryose n'aherezo buzagira. Kandi yari yaranditse ibintu byose kimwe ku kindi, uburyo bizagenda, uburyo umutware azaza ndetse akarwana n'abera. Noneho ubwa nyuma inkota izaturuka mu kanwa ku mutware utwara abatware igatsimba ko izo ngabo zose za Antikristo. Nyuma y'ibintu byose mu gice cya nyuma, Danieli aza kubwirwa ati, ikitabo gifatanyisha ibimenyetso, koko nta muntu uzamenya ibiri muri icyo gitabo kugeza igihe cyategetswe. Katurebe ku murongo wa cyenda. Aramusubiza ati igendere Danieli, kuko ayo magambo ahishwe kandi afatanyishijwe ikimenyetso kugeza igihe kimeruka. Amagambo yo muri icyo gitabo ahishwe kandi afatanyishijwe ikimenyetso kugeza igihe kimeruka. Rero kubera ko icyo gitabo cyari gihishwe, kandi kubera ko ayo magambo yarahishwe, nta muntu ashobora kuyamenya kugeza noneho ubwo igihe kizamurwa cy'icyoro cyaba kimaze kuba ko. Noneho kwerezeho ibyayishuwe ibice bitatu, kwitangira ibyayishuwe ibice bine. Noneho icyo gihe nibwo itorero rizaba riri imbere y'intebe y'Imana, ubwo Imana izaba ikiri ku ntebe yayo. Noneho haza kumvikana ijwi, haza kumvikana ubutumwa, ndetse haza kumvikana ikintu cyari gikenewe. Bari kubabariza, babaririza, basaba, bavuga bati bashaka umuntu wabumbura iki gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyishije. Tubwirwa muri Yesaya 29, Yesaya 29, tureba ku murongo wa 11. Yesaya 29:11, kwerekwa kose kwabahindukiye nk'amagambo yo mu gitabo gifatanyishijwe ikimenyetso, iyo bagihaye umuntu wigishijwe bati soma iki gitabo, akabasubiza ati simbasha kugisoma kuko gifatanyishijwe ikimenyetso, simbasha kugisoma kuko gifatanyishijwe ikimenyetso. Igitabo cy'ingirakamaro, igitabo cya kindi cyubashwe, igitabo cya kindi gikomeye cyane, ariko nta muntu wabashije kugisoma kuko cyari gihishwe gifatanyishijwe ikimenyetso. Murongo wa 12 maze bakagiha utigishijwe bati soma iki gitabo, akabasubiza ati rekada sinigishijwe. Igitangaza tabona igitangaza cy'igitabo kitashoboye kubumburwa, tabona ishyano ryo kubura abantu bashobora kubumbura igitabo no kugikoraho. Katebe ibyayishuwe 5 umurongo wa 3, byayishu ibice 5 umurongo wa 3, nihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa w'ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba, nta muntu umwe warukwiriye mu ijuru wabumbura icyo gitabo kuko cyari gifatanyishijwe ibimenyetso, cyari gifunze. Ni Yesu Kristo ashobora kubikora gusa. Kristo niwe wagomba kuza mu mbaraga ze, mu bwiza bwe n'icyubahiro, akabumbura icyo gitabo. Turabona ibitangaza mu ijuru, turabona ishyano mu ijuru ryaguye mu buryo kuko nta muntu washoboye kubumbura igitabo. Turareba noneho
twabonye gutangara mwijuru kuko habuze umuntu ukibumbura icyakabiri turabona ukurira twabona ukurira kwabayeho kugeza itabo gifunguye nuko ndizwa cyane twabona ko Yohana yari yacijwe ndarizwa cyane Yohana yari yareshejwe nuko ndizwa cyane Yohana yari yabatijwe mwuka wera yujwe mwuka wera nuko ndizwa cyane Yohana yari yarabonye umwami Yesu Kristo nubwiza bwe mu cyo cyambere nuko ndizwa cyane urabona Yohana waje guhabwa ibya Yesu we byo kwitoro rizamera muri cyo gihe ndetse no kugeza kumera zizamurwa mu bya Yesu aho ngawo nuko ndizwa cyane Yohana wa wundi wavuze ati nari mu mwuka kandi ubwo yari mu mwuka yaragiye arazamurwa janwa mu ijuru abwirwa ati ngwino hano mwereke avuga ati ndarira cyane ibi bikwereka iki hamwe n'amahirwe yose Yohana yari afite ndetse n'ibintu Yohana yari yamenye byose ndetse n'ibintu byose Yohana yahuye nabyo ndetse hamwe n'ubwiza bwose Yohana yari afite ubwo yabonye yuko na muntu hari wo kubumbura iki gitabo ararira cyane kandi hariho abantu batazi na nubwo bazi ndetse igitabo nk'iki ngiki ko kibaho ariko sobanukirwa yuko yuje muri yisi turavuga ibyo iki gitabo kandi ukabugomba kuba ugomba gusobanukirwa iki gitabo ariko kubera ko wenda iki gitabo tuvuga hanga cyakindi cye cyubatswe cyane gikomeye cyane ku buryo na muntu washoboye kugisoma habe no kukira abantu gikora ararira ese nashobora kukwibutsa gato ubwo Yesuwa yageraga ku rugabano rw'igihugu cya kindi Imana yabasezanyije kugira ngo bagikaranye yari afite igitabo kugira ngo bashobore kuba bakwambuka bashobore gufata cya gitabo kise cya gihugu cy'isezerano icyo gitabo bagombaga kugikurikiza tubabwirwa tuti yarabwiwe ngo iki gitabo cy'amategeko ugomba gusoma ukanesha kugira ngo bashe kuba washobora gufata icyo gihugu cyahawe abana b'Isiraeli bose iki gitabo nago kigomba kuva mu kanwa kawe ugomba kukibumbura ugomba kugisoma ugomba kukitondera ukumvira kandi ugakora ibintu byose byanditswe muri cyo ese nakongera ngakwibutsa mu gihe cy'umwami Yesu Kristo ubwo Yesu yasega muri yisi we yaravuze ati nuko aravuze ati nuko byanditswe ati ndaje avuga ati muzingo w'igitabo nuko byanditswe kuri je kandi ibyo yagombaga kuba yakora byose kugira ngo duheshe agakiza byari muri gitabo ibyo yagombaga gukora byose kugira ngo tugarurire Imana kutugarurira nk'abana b'abantu kugira ngo duheshe agakiza byose byari muri icyo gitabo aravuga ati byanditswe byose kuri je bigomba gusokora muri icyo gitabo Yesuwa ari igitabo umwami Yesu Kristo nawe yari afite igitabo yagomba gukurikiza intumwa z'umwami Yesu Kristo baraje bagomba kujya mu isi yose mahanga yose bakabwiriza ubutumwa bwiza abari mwe bose bagomba kubahesha gucungurwa bagomba kugarurira ku Mana bagomba gutuma bahinduka bakaba bashya bagomba kuzana ubuza bwa Kristo ubuzima bw'Imana mu mitima y'abantu ariko kandi hari igitabo nanone nabo bagombaga gusoma iyo niyo Bibiliya kandi turayifite twarayihawe ubutunzi butageranywa bwa Kristo bwanditswe mu gitabo kandi bakurikije igitabo Paulo yagomba gukurikiza igitabo kuko babisomaga nibwo twashoboye kubona agakiza nababwiye ibya Yesuwa nababwiye ibya Yesu nababwiye kuri Paulo nababwiye iby'intumwa zose bose bakurikizaga igitabo mu buzima bwawe bwite Imana ifite igitabo Imana ifite umugambi wayo wanditswe mu gitabo hari gakunda yayo yanditswe mu gitabo ko buri muntu wese kuri wowe by'umwihariko reka turebe zaburi ijana 39:16 zaburi ijana 39 umurongo wa 16 umurongo wa 16 atubwira ngo kumenya ijana 31 umurongo wa 6 ijana 36 umurongo wa 6:39 aravuga ati kumenya ibikomeye bityo ni gitangaza kinanira
kuransumba simbasha kukugeraho. Aravuga ati ubwo umurongo wa 16 nyiri urusoro amaso yawe yarandebaga mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itaraba ku numwe. Mana erega ibyo utekereza n'iyo giciro kuri je, erega mubare wabyo ni mwinshi nabibara biruta umusenyi ubwinshi. Iyo ngangutse turacyari kumwe. Zaburi 139 umurongo wa 16. Noneho ari abantu sanga babaho buzima bwabo bwose kandi iby'Imana yabanditse ko akaba na munuyeze ababumbuye agatabo igitabo na uyeze ayibabwira yuko hari ikintu bagomba kugeraho, hari ikintu bagomba gukora, yuko baje muri isi Imana ibafiteho umugambi kandi umugambi wayo kaburi mu biganza byayo. Mugi wo munyu wo mugabo akiri umunyabyari mu mwijima nashoboye kumenya ibyanditswe kuri we kugeza igihe ukijijwe, kugeza igihe uvutse bwa kabiri kandi ukaza imbere y'umwami, hanyuma agatangira akakuyobora umwuka w'Imana agatangira kukwereka inzira. Urabona Imana yo ize ibintu byose byanditswe ku buri muntu wese. Niyo mpamvu ukwiriye gukizwa, ariko na nyuma yo gukizwa niba udashoboye gusoma biri muri icyo gitabo nk'uko Yohana yarize ukwiriye kurira nubwo waba weshejwe, ariko ukaba utazi uti kuki ndahangaha kuri iyi si, n'iki ngomba gukora, n'iki ngomba kugeraho nk'uko Yohana yarize wakarize nawe. Nubwo waba warabatijwe mwuka wera, ariko nubwo wabatijwe mwuka wera niba haramutse hagize umuntu ukubaza atariko wari ubizi yuko koko ibyo uri gukora byakwanditswe mu gitabo cy'Imana, ushobora kuvuga utetse ibyo urambwira, ibyo mbwira urabikurahe? Ukwiriye kurira nubwo waba uvuga ngo nzajya mu bwami bw'Imana kandi nzamurwa niribaho nzagenda. Deba Yohana yarahamagawe ati ngwino aha ngaha nkwereke, ariko ubwo haburaga umuntu wo gusoma icyo gitabo yarize arira imbere y'Imana kugeza igihe umwe mu bamarayika umwe mu bakuru yamubwiraga ati nurire wirira kuko ubu ngubu hari umuntu wabonetse. Mbere ko tugera ku ngingo kurikira ndashaka kukubaza ibyeke kuri icyo gitabo, icyo gitabo kingira kamaro, icyo gitabo gihamba igikomeye cyashobora kuba cyatuma iyi si remwa bushyashya, isi ishobora kugaruka muri gahunda n'umugambi w'Imana. Urabona byari bikeneye umuntu wakibumbura, ariko noneho ibijyanye n'igitabo cy'ubuzima bwawe, ibyo ugomba gukora nuko ugomba kubaho. Ese uribuka Paul ubwo yavugaga ati narangije umurimo wanjye? Uribuka Kristo avuga ati narangije umurimo wanjye? Kandi bombi ubwo bavugaga bavuga ati nta kintu kigaje cyo gukora, umwuka w'Imana yarabisobanuye yabigaragaza neza, bavuga bati ndarangije umurimo wanjye, urugendo rwanjye. Ibyekeye ku buzima bwawe, byekeye ku mugambi w'Imana, ibijyanye na gahunda y'Imana, ese ibyo bijyanye n'impamvu Imana yakuzanye muri iyi si ikakuzana mu bwami bwayo mu gihe nk'iki? Ese wigeze utangira? Ese hari ibyo uri gukora cyangwa uragenda uzerera igihegeno hino uri munapfusha ubuzima bwawe? Ese uri mumye cyane ku buryo utazi yuko uri ahangaha kubera impamvu noneho igihe cyagera ugiye gutaha uva hano, ese uzabasha kuvuga ute narangije umurimo? Abo bantu barabimenye ibyabanditsweho, bari bazi ibyo bagombaga gukora, niyo mpamvu babashije kuvuga bati narangije umurimo. Ndasenze kugira ngo nawe uzabashe kuvumbura ibintu byose umwami ashaka kugira ngo ukore, shaka kugira ngo ugereho, nago uzaba injiji ahubwo nago uzabura kubimenya, uzabikora mu izina rya Yesu. Ibyakozwe n'intumwa 13 byakozwe n'intumwa ibice 13 murongo wa 27 27:27 aravuga ati kuko abatuye Yerusalemu n'abakuru babo batamenye uwo, abo batuye i Yerusalemu
n'abakuru babo bantu b'i Yerusalemu koko batamenye wo cyangwa amagambo cyangwa amagambo y'ubuhanuzi asomwa buri munsi wose w'isabato nicyo cyatumye babusohoza ubwo bamuciraga urubanza rwo gupfa nibamenye yuko agakiza gahari bakomezaga kubisoma bisoma buri munsi w'isabato nibashoboye kumenya yuko umuryango ubwami bw'Imana wafunguriwe umuntu wese woza abushaka babisomaga babisoma buri munsi w'isabato nago bigize bamenya yuko ubugingo bw'iteka ryose buhari bubategereje kandi byari mu gitabo basomaga uko bukeye nibabashije gusobanukirwa ngo babimenye kobera ko batashatse kumvira umwuka w'Imana ese waburi umwe muri abo bantu nk'abo b'i Yerusalemu baza mu rusengero buri munsi umwami buri ku cyumweru hari ukaba warumvise ibyagakiza wumvishije ibyo kwezwa wamaze kumva inararibonye za Gikristo ibintu byose wasomye ibintu byose wumvise ariko ukaba nakintu na kimwe uze muri byo ariko akomeza kuza ariko kandi nubashe kuba wanavuga uti ibe nibyo byanditswe kuri wowe ukeneye gukizwa reba umurongo wa 46 byakozwe 13:6 agira ati Paulo na Barinaba bavuga bashize amanga bati byari bikwiriye ko muba ari mwe mubanza kubwirwa ijambo ry'Imana ariko none ubwo muryanze kandi nimwirebe ko mukwiriye ubugingo buhoraho ngaho duhindukiririye abanyamahanga agakiza karakabu nibabimenya ubugingo biteka ryose bwari ubwabo nibabimenya byari byaranditswe mu gitabo cy'Imana yuko bagomba gukizwa ko bakwiriye gukizwa ndetse witeka Imana umuka wa uravuga uti Paul na ba nimujeyo babasomera ibyanditswe mu gitabo bivuga by'ubuzima bwabo yuko Kristo yabahesheje agakiza yabazanye agakiza igitabo cyarafunguwe umuntu arabasobanura ibirimo nago basobanukiwe nago bakishijwe noneho Pauli numwa niko kuvuga ati noneho ubwo mwebwe mwanze ubugingo buhoraho hanyuma mukabona yuko mudakwiriye guhabwa ubwo bugingo buhoraho nago tugiye gupfusha ubusa ubuzima bwacu ahangaha n'igihe dufite ibindi byo gukora hari abandi bantu gomba gusomera ibere muri iki gitabo bivuga ku buzima bwawe duhindukiriye abanyamahanga ndasenze Uwiteka yo kugutera umugongo niba uza mu rusengero none ugasoma amagambo y'Imana soma ijambo ry'Imana ariko kandi agakiza ukaba utazi cyari cyo ukwiriye kurira nk'uko Yohana yarize niba uza gusenga ndetse ukaba uvuga ubivuga yuko wakijijwe ukumva ibyo kwezwa ariko kandi ibyo byose ukumva nta nicyo bivuze nta nicyo wasobanura kuri byo nubasha gusobanukirwa yuko utejijwe atazabona umwami Imana nk'uko Yohana yarize ukwiriye kurira niba uza mu rusengero ukaza buri cyumweru nyuma y'ishuza Bibiliya bigasa naho wasobanukiwe mu mutwe wa mu bwongo bwawe ariko umutima wawe nubashe kwakira ibyavuzwe umutima wawe nushobore kwakira ibyo jambo wahawe ati cyakoze muzahabwa imbaraga mwuka we namanukira kandi muzabaga wowe kumamya Yerusalemu ni Yudaya ni Samaria yose no kugeza komeruka yesi ariko kabutarigeze ufata umwanya ngo upfukamire ko mavi yawe no kugira ngo ushobore gusenga wakirizo mbaraga z'Imana ugomba kurira nka Yohana nibuza mu rusengero uvuga utinda umwana w'Imana ariko ibyo wakora gusa akaba ari ukugenda ukusanya iby'isi wirukanga inyuma y'ibi na biriya noshobore guhagarara ngo wibaze ikibazo ute ariko se niki cyanditswe kuri je ko cyariko ndi muri iyi si nibiki byanditswe mu gitabo kuri je nkeneye gusobanukirwa ukaba udasobanukiwe ukeneye kubanza guhagarara nka Yohana umukundwa ukarira kugeza igihe
uwo muntu ashobora kuza je Kristo ari buze agafata cya gitabo akagikufungurira akakubwira ati eyi niyo mpamvu ikubesheje hano kandi ibi ni byo ugomba gukora ndetse ibi ni byo ugomba kugeraho no gutsohoza muri yisi nibuza mu rusengero gusenga uko waruri mwaka washize akaba aribwo nanone umeze imyaka 10 ishize uko waruri imyaka 20 uko waruri uyu munsi ukaba umeze nk'uko ejo hashize warumeze umunsi w'ejo hashize ukabusa naho nk'uko warumeze iminsi myinshi yashize ukaba nta kintu cyo yakuba wakindura n'icyo wagera ku nubashe no kuvuga uti nze yuko ibi ari byo byanditswe mu gitabo cy'Imana ku buzima bwanyu ubuzima bukaba buri kugenda bugenda bugusiga ndetse ukaba uri hafi kugera ku iherezo ukaba utanatangira impamvu yakuzanye muri isi ukwiye guhagara ukabanza ukarira imbere y'Imana ukavuga uti mwami nkeneye kumenya ese nibiki byanditswe mu gitabo kuri je none iyo cyo gitabo gifunguwe ukabwirwa uti ibi ni by'Imana ikubwira eyi niyo mpamvu ya hangaha ibi nibyo ugomba kugeraho no gusohoza icyo giye umwuka w'Imana zagubuntu zaguha imbaraga n'ubushobozi nibwo uzashobora kugendera mu nzira y'umwami Imana kandi ubuzima bwawe nago buzawe impfa busa mu izina rya Yesu ubuzima bwanyu nago buzawe impfa busa ubuzima bwanyu nago buzagenda mu mwijima ibyanditswe kuri je guhera mu iteka ryose guhera ise itararema Uwiteka Imana iraza kubiguhishura irabimishurira irabiduhishurira twese kandi noneho ubuntu n'imbaraga n'ubushobozi n'imbaraga z'umwuka w'Imana byadufasha kujya ngo tubeho nk'uko tugomba kubaho kugeza mu mera z'igihe cyawe cyo kubaho kwisanga uzabashe kuvuga nka Yesu uzabashe kuvuga nka Paulo intumwa uti na ndangije umurimo te narangije urugendo ubu narinzi ibyo kwizera noneho ikamp byo gukiranuka ndiranegereje nago arije nyine itegereje ahubwo nabo bose bakunze kuzaboneka kwi bose ariko si niba utanatangira ineruro ya mbere ye yamagambo yanditswe ku buzima bwawe ukaburi kugenda usaza ukaburi kugenda wegera igituro cyawe igihe kizamurwa kikaba cyegereje ariko wowe ukabutera nasoza na paragraphe ya mbere cyangwa page ya mbere y'ibikwanditswe ho none se mu iteka ryose bizakugendekera gute ese niki uzabwira Imana mu iteka ryose kandi nugerayo hanyuma witeka Imana akagufungura igitabo akavuga ati dore ibyo wajya kuba warakoze dore aho wajya kuba warageze dore ibyo wajya kuba waragezeho hanyuma ukabigireba uyu mwaka wajya kuba warakoze ibi cya gihe wajya kuba warakoze ibi ngibi igihe kirunaka wajya kuba wageze kuri ibi ngibi ariko wabayeho ubuzima uko wishakiye hanyuma ubuzima bwawe bwose bupfa ubusa ndasenze kugira ngo Imana iturokore idukize bene ubwo buzima bwo gupfusha ubusigiye mu izina rya Yesu ndashaka umuntu urango uvuga amena icya kabiri nukuba umwana w'inama yari akwiriye umwana w'inama kuba hari wari ukwiriye kubumbura igitabo mbere yuko mbasomera ku murongo wa gatanu iki gitabo cy'ibitabo byose igitabo gisumba ibitabo byose ku isi iki gitabo cyakindi kitashoboye kubumburwa n'undi muntu ari wese keretse umwana w'inama wenyine wari ukwiriye kubumbura icyo gitabo deba ibi ngibi Bibiliya ijambo ry'Imana iki gitabo cy'ubugingo bw'iteka ryose iki gitabo cyakindi kitwereka ubuntu bw'Imana iki gitabo kitwereka uburyo dushobora kuba twashobora kubona naribonye zitangwa n'umwami iki gitabo gishobora kudukura ahangaha kwese kikatugeza kwese bambe mu ijuru n'umwana w'inama wenyine ni wari ukwiriye kumbura iki gitabo waruzi abo bantu babiri bari mu rugendo bajya mu cyoro cy'Imahusi bari muza bagenda baganira Yesu araza arabasanga noneho Yesu arababaza ati ese muragenda muganira ibiki ko ndiba mugaragaje umubabaro ku maso barahindukira batetse ni wewe mushyitsi ahanga Yerusalemu utazi ibyabaye arababaza ati ese ni ibiki none baramubwira ati ni ibya Yesu bati uyu muhanuzi ukomeye nago umunsi twe twatuzi yuko ari we uzatuzanira ubwami muri Isirayeli noneho nyuma yaho nigo bagiraga mu nzu aho bari bagiye gucumbika
akinjana nabo bibilia iravuga ati abafungurira amaso baitako babona baramenya ibyo bajyaga kuba baramenye ibintu byose bagomba kugeraho ibyo bashaka byose amasengesho basenze yose akamaso yabo yabo bashoboye kubumuka ndetse n'ibiganiro baganiraga byashoboye kubahumura amaso ariko Yesu afungura amaso yabo abigishwa nabo bari bihishe imbere mu nzu bekengeranye Yesu araza aravuga ariko se mwabapfumwe kubuki mutashoboye gusobanukirwa no kumenya ibyanditswe kuri je Bibiliya tubwira ngo asa gupfungura amaso yabo kugira ngo basobanukirwe ibintu byose byari byaranditswe mu gitabo Sauli wita ruso wakomeje mu buzima yirukanka geronaka ubafate babohe geronaka urenganya abakristo barwanye noneho kugeza igihe umwami yahuranaga nawe mu nzira ajya I Damasiko nibwo yahumaga amaso ariko nyambere yari yarakumye amaso mu mwuka noneho ibintu byagaragazaga yuko ari imumye icyo gihe nibwo yaje kuma amaso mu mubiri mu buryo bw'umubiri nibwo yagendaga akamara Mr. 2 n'amajwi atatu atabona anani yageze yu amaso arafunguka igitabo aza kugisobanukirwa aho yajyaga kusi yashobora gutwara icyo gitabo akabwira abantu bya Yesu abafungurira ibyanditswe warubizi urabona Kristo yaje gufata igitabo gikomeye cyane kiruta ibindi niwe wenyine wari ukwiriye kufungura icyo gitabo kandi icyo gitabo ufite Bibiliya niwe wenyine ukwiriye kuba yashobora gufungura kandi icyo gitabo cy'ubuzima bwawe niwe wenyine ushobora gufungura icyo gitabo cy'ubuzima bwawe kandi dukeneye gusenga dukeneye gutegereza imbere y'Imana ukavuga uti mwami Imana ntago nshaka kubaho ubuzima bwose ndi mu mwijima fungura amaso yanjye kugira ngo mbashe kureba ingingo ya kabiri kuba umwana w'inama ari we ukwiriye kuvumbura igitabo narebye ayishuwe ibice bitanu umurongo wa gatanu umwe muri babakuru umwe muri abo ngabo bari bahagarariye itorero arambwira ati wirira dore intare yo mu muryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso birindwi bigifatanije nuko mbona hagati ya yanebe na bya bizima bine no hagati nayo hagati ya babakuru abo bahagarariye itorero umwana w'inama uhagaze usa n'uwatambwe afite amahembe arindwi izo ni imbaraga zisusuye imbaraga zihebuje imbaraga zikomeye imbaraga zitangaje imbaraga zitahangarwa amahembe arindwi n'amaso arindwi ubwo n'ubwenge bwuzuye no kureba kure ndetse n'ubwenge bwinshi cyane bwuzuye avuga ati amasarindwi ariyo myuka irindwi y'Imana itumwa ariyo myuka irindwi y'Imana itumwa kujya mu isi yose akongera akatubwira ku murongo wa karindwi ati araza akura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kwiyicaye kuri ya nebe mwana w'inama kuba ari wari ukwiriye kubumbura igitabo icya mbere igitangaza cy'intare mu gihe cyo kwima ingoma igitangaza cy'intare mu gihe cyo kwima ingoma icya kabiri tubonamo kuba umwana w'inama ariwe ukwiriye gucungura abantu kuba umwana w'inama ariwe ukwiriye gucungura abantu icya gatatu gukanguka ho gukira ubuzima bw'ibyishimo kanguka zoka wakira ubuzima bw'ibyishimo twabwiwe hano yuko umwe mu bakuru yaje akabwiye Yohana ati rekira ukurira koko inare umwami wawundusimba bose wawundurusha imbaraga we yanesheje kugira ngo abumbure igitabo Yesu Kristo niwe mwami w'isi yose kandi kubera ko ari we mwami niyo mpamvu tubona yuko ashoboye tu mpamvu tubona hangaha yuko ndetse yitwa cyangwa ashangwa n'inare yo mu muryango wa Yuda twabwirwa byayishuwe
ibice 19 ku murongo wa 16 19 ku murongo wa 16 ibyayishuwe aragira hati kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditswe ho ngo umwami wabami n'umutwa utwara abatware uwo ni Kristo inare yo mu muryango wa Yuda n'umwami aravuga ati mbaraga zose mwijuru no kwesi newe wazihawe aravuga ati nahawe ubutware mwijuru no mwisi kandi mu mwami aranesha nkuko inare nayo inesha indi nyamaswa yose ikayirusha amaboko kandi nkuko bibona ahanga mu gitabo cy'ibyayishuwe antikristo ahangaha avugwaho nk'inyamaswa satani akavugwaho nk'inzoka ikiyoka ndetse umuhanuzi w'ibinyoma ahangaha yitwa inyamaswa ya kabiri umuhanuzi w'ibinyoma noneho Yesu angakavugwaho yuko ari inare kandi nkuko inare ishobora kumenagura gashwanyaguza ndetse ikanesha inyamaswa ariyo yose yo mu ishyamba ni nako Yesu Kristo inare yo mu muryango wa Yuda araza kunesha antikristo azanesha umuhanuzi w'ibinyoma ndetse azanesha abo bashukanyi bose bo muri yese azabikora mu izina rya Yesu yaranesheje mbega isomo rikomeye kuri wowe nanjye ibintu byose birwanya ubuzima bwawe betiruka kuri antikristo betiruka kuri satani betiruka kuri soferi betiruka ku mbaraga zaritso sose mbaraga zituki kuzimu musisi mbaraga zituka anga kwisi cyangwa imbaraga zituka mu kirere inare yo mu muryango wa Yuda umwami w'abami n'umutwara utwara abatware araza kumenagura ndetse ashwanyaguza abanzi bose bo mu buzima bwawe mu izina rya Yesu igihe uhagaze ugashikama hanyuma ukareba iyo nare izo nare zindi zikaba ziza zishaka kujya ngo zishwanyaguze zivuga zitonoma ujye ureba ku rundi ruhande umwami Yesu Kristo kuko we ni nare nyayo Kristo azahagarara hagati yawo n'izo nare zishaka kuguconcomera azafata iyo nare gutonomera azafata Satani amushwanyaguza mucemo kabiri kubwaho mu izina rya Yesu tabwirwa ahanga icya kabiri ni kuba umwana w'inama ari ukwiriye gucungura abantu tabwirwa mu rongo wa gatandatu nuko mbona hagati ya yaneve na bya bizima bine no hagati y'ababakuru umwana w'inama uhagaze usa nuwa tambwe usa nuwa tambwe nago hari uko atari nago atari uko yakwata yaragiye gupfa icyo gihe cyangwa se yaratarapfa yari yarapfuye kera yari yaritanze uhereye kera ariko tekereza kuri ibi yarapfuye rahambwa azuka mu bapfuye aza kubonekera abigishwa be aza mukajya mu ishuru myaka myinshi cyane yashize ibihe byinshi byarashize noneko Yohana ubwo yarahagaze imbere y'Imana ari mu ishuru noneho igitambo cyatambwe ikarivariyo imyaka myinshi cyane mbere y'icyo gihe cyari cyaratambwe n'ubundi cyane gisa naho ari bwo kigikorwa kigitambwa amaraso Yesu akora ari mashasha urupfu rwa Yesu dubari rushasha kutambwa ku mwana w'inama kuba ari gushasha nkaho ari bwo bigikorwa nonaha waruzi yuko uyu munsi wa none amaraso ya Yesu agitemba urupfu rwa Yesu uzikorukiye gushasha nkako byakorwaga uwo munsi amena amaraso yo kumusaba karuvariyo ndetse kandi nkuko icyo gihe yashoboye kuba yakiza icyo gisambo cyari kumusaraba gituzanyibuke nugera mu bwami bwawe ayo maraso yashobora kweza umuntu n'uyu munsi niyo yeza abantu n'uyu munsi aracyakora kandi ni wambaza izina rye uyu munsi nkuko yashoboye gukiza akababari uwo mugaba ko kaya kibivuga arakubabariya nawe akakanya nkuko yahanaguye ibyaha bye byose ndetse n'ibyakoze byose ako kanya koko umwana w'inama ameze nkaho ari bwagitambwa akakanya ndetse aracyahagaze ari hagati ari imbere y'intebe y'Imana nuwambaza izina rye kugira ngo ukizwe agakiza kawe urahita kugahabwa mu izina rya Yesu nuwambaza izina rye yuko umwana w'inama
watangwe kubgawo akweza akakuboneza akakweza ayo maraso ye akukanya ndetse n'uyu munsi nakuzuyaza arakweza mu izina rya Yesu umwana w'inama aracyitonda aracyafite urukundo ndetse aracyafite imbaraga aracyashobora kunesha ayuzi ubuntu nk'uko yari ameze icyo gihe kandi ibya byose wakoze byashizwe kuri we byizere uyu munsi agakiza kawura kabona mu izina rya Yesu ese nyuma yabyo dukora iki dukiye gukora iki ejye tumaje kubona imbaraga zinare ndetse tukabana tukabona no kozwa maraso w'inama y'umwana w'inama icyo bikora mu buzima bwacu ndiba mu murongo wa munani byayishuwe ibice bitanu murongo wa munani amazi kwenda icyo gitabo byabizima bine n'abakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'inama bafite inanga n'inzabya n'izahabu zuzuye nzabya zizahabu zuzuye mibavu ariyo masengesho yabera nuko baririmba indirimbo nshya bati ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije kuko watambwe urumva ko ari ibintu byakozwe mu gihe cyakera watambwe ukaducungura ibyo n'ibyo mu gihe cyahise ukaducungurira Imana ngacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose ubacunguje amaraso yawe ukabahindurira Imana yawe ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu gihe kizaza kandi tuzima icyo mu gihe cy'imyaka igihumbi ubwo azategeka kandi bazima mwese nasinze kugira ngo uzabeyo ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya nebe na bya bizima n'abakuru umubare wabo wari inzovu inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumba jiza n'agahumba jiza avuga ati inzovu n'uduhumbi ni mu bwinshi n'amamiliyoni n'amamiliyani n'agahumba jiza by'abantu bavuga ijwi rirenga bati umwana w'inama watambwe niwe ukwiriye guhabwa icyambere ubutware no kwakira no guhabwa icya kabiri ubutunzi icya gatatu no guhabwa ubwenge icya kane imbaraga no guhabwa icya gatanu guhimbazwa icya gatandatu no icyubahiro icya karindwi n'ishimwe umugisha tabona ukuzura kw'amashimwe ukuzura kw'amashimwe no guhimbazwa tabona ukumuramya kuzuye abantu bose bo ku isi ndetse n'abantu bose bari barakijijwe ibi bikorwa n'abantu bose bacunguwe ndetse bakozwa mu maraso y'umwana w'inama guhera ku muntu wa mbere wakijijwe mu gihe cyahise mu bihe byahise cyane kugeza ku munsi wa nyuma uzakizwa n'ibihe bizakurikiraho abantu bose hamwe nawe nanjye twese tubarimo bose bahimbaza Imana bayishimira bayiha icyubahiro bahimbaje Imana bayiha icyubahiro ndasenze kugira ngo uzabe muri uwo mubare ubwo igihe kizagera mu izina rya Yesu avuga tugiye kureba icya gatatu guhugukira ubuzima bw'ibyishimo kangukira kugira ubuzima bw'ibyishimo niba yaragwaye agakiza ugomba kwishima niba yaragwaye kwezwa ugomba kwishima niba igitabo cy'ubuzima bwawe cyabumbutse ukaba utagendera mu mwijima ukaba utagenda amaso yawe asa naho areba ibirori rori none ukabasha kureba muri iki gitabo cy'Imana byanditswe kuri we kuri wowe kandi ubuntu bw'Imana n'imbaraga zayo ndetse n'ubushobozi bwayo bikaba bigusunika bigufasha ndetse bikaba bigushoboza gukora ibyo ukora ukabasha kuvuga uti buri munsi mbeshwaho n'ubuntu buturuka ku mwana w'inama watambwe kandi mbeshwaho n'imbaraga zituruka kuri iyo nari yo mu muryango wa Yuda
nibwo bashobora gushimira Imana nkuko abo bantu pose amamiliyari yabo miliyoni n'amamiliyari baririmbiraga ishimwe Imana bayihimbaza natukwiriye gushima tukishima Imana tukayihimbaza nkuko tubwirwa na Yesu muri Luka ibice 10 Luka 10 ndagusomera ku murongo wa 20 Luka ibice 10 hano impamvu tugomba kwishima ndetse n'impamvu tugomba kunezerwa tubabwirwa muri Luka 10 ku murongo 22 aravuga ati ku murongo wa 20 ariko nimwishimire yuko abadayimoni babumvira ahubwo mwishimire yuko amazina yanditswe ijuru ahubwo aravuga ati ariko nimwishimire yuko abadayimoni babumvira koko hari abantu bazavuga batetse mwami nabwo twirukanya abadayimoni mu izina ryawe tukaba twarakoze imirimo myinshi n'ibitangaza byinshi mu izina ryawe arababwiye ati hano nimwishimire ibyo koko hari abantu bazakora bene ibyo ariko ku munsi wa nyuma akababwira ati nago nigeze mbamenya n'agakiza bari bafite nimumve imbere mwankozi bibi mwe noneho aravuga ati nimwishimire yuko indwara zanyu zakize kuko mwasenze mugakira indwara ibuka hari abantu benshi cyane bashobora gukora ibyo ngibyo kandi niba ufite imbaraga zose no kwizera byakwimura imisozi yose ariko ukaba udafite urukundo rw'Imana imbere muri wowe niwishimire ibyo nimwishimire ndetse yuko ukwezi n'izuba bishobora kubitegeka bigahagarara mu mwanya umwe ibuka Yosuwa aravuga ati kwezi hagara aho ngaho zuba hagarara aho ngaho uramutse ufite izo mbaraga zose ku buryo wakora bene ibyo bitangaza byose ndetse ukabasha guhagarika n'izuba mu mwanya umwe ariko ukaba udafite inararibonye yo kwezwa nimwishimire ibyo niba ufite imbaraga zose zibaho ukaba washobora gukora ndetse ibintu byose ushaka gukora inyenyeri zose ndetse n'ibintu byose bikakumvira ndategeka ibingibi ndagenzura ibingibi ndahata ibingibi kandi byose bikanyumvira niwishimire ibyo ngibyo hari ikintu kimwe cyonyine gituma twishima hari ikintu kimwe cyonyine cyakindi gikomeza kuduhesha ibyishimo kugeza mu iteka ryose nuko izina ryawe ryaba ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo ese witwa nde titre yawe ni iyihe ese umwanya ufite ni uwuhe ese imbaraga ufite ni izihe ese amahirwe ufite ni ayahe ese ni ibiki uri gukora ni ibiki uri kwirariramo bituma wirarira ni izihe mbaraga ufite n'ubushobozi ese ufite ubuhe butunzi ese ufite ubuhe butware n'abantu bangahe utegeka ukagenzura ese ni akahe gace k'itorero ugenzura mugategekeramo niwishimire ibyo ikintu cyonyine cyatuma twishima nuko umwana w'intama watambwe yatambwe kubera jyewe noneho mfite ubuntu mfite agakiza kandi mfite guhamizwa n'umwuka w'Imana mu mutima wanjye yoko ari umukiza wanjye yoko ari umwami wanjye mu bindi byose bibaho n'ubyishimire ariko shemishwa wishimishwe nuko uwo nguwe ukwiriye wa wundi watumye ibyabya bigukurwaho arakwiriye kuko yagukuye gushoberwa niwe ukwiriye kuko yagukuyemo uko kwanduzwa n'ibyaha arabikwiriye kuko yakwesheje agashyindura ubuzima bwe bukaba bushya noneho umwuka w'Imana akaba atanga ubuhamya mu mutima wawe yuko uri mwana w'Imana kavuga ati ndakijijwe kavuga ati nahindutse mushya kavuga ati ndicyaremwe gishya kandi umwuka w'Imana yatanga ubuhamya mu mutima wawe yuko ufite uko kwezwa kuko utejejwe atazabona umwami Imana icyo gihe ushobora gukanguka ndetse ugatangira ukanezerwa ukishima kavuga uti Imana ishimwe umurimo yakoreye Karuvariyo washoboye kugira akamaro mu buzima bwanjye bitabaye ibyo nyamuna niwishime bitabaye ibyo ngibyo ibyishimo wagombaga kuzahwa nabyo ibyo ngibyo uzabikumba teka niteka ryose kanguka sozuma inaribonye ufite wibaze ese ndakijijwe ese ndejejwe ese nuzuye umwuka wera ese Karuvariyo hari icyo yamariye kandi ukibaza uti ese umwuka w'Imana
ara tang uhamya mu mitima wanje yuko karuvari ari cyakoze muzima bwanje nacungwe uti kandi nasogongiye kujya neza ku Imana nasinze kujya ngo byishimo bibe ibyawe kugeza ku munsi wa nyuma mu izina rya Yesu byishuwe 19 ndasoma ku murongo waku wa 7 iyi niyo mpamvu twishima iyi niyo mpamvu tunezerwa iyi niyo mpamvu nkanguka ngavuga ni nshobora kuba nafite umucanga na sima by'isi nshobora kuba wenda nafite ibintu byose bi garagara yuko bi yari mbyiye kamano hano nshobora kutavuga ni mfite urupapuro runaka na certificate mfite na diplome mfite ariko ndamutse mfite agakiza mu mutima wanyu ndamutse mfite agakiza mu gingo bwanyu ndamutse mfite agakiza muri jyewe Kristo niba tuye imbere muri jye niba mbarwa ahunga niba ndi hamwe n'umwana w'inama nkabanejejwe niba nzi yuko nagushidikanya imanda iramutsivu niba nzi yuko imanda yamutsivuze abapfiye muri Kristo bakabanza bakazuka natwe bazaba bakiriho turi bazima tukazamurwa nabo kusanganira umwami mu bicu niba nzi yuko nagushidikanya yuko ndi hamwe n'umwana w'inama rero nshobora kunezeranywa n'abantu b'Imana bose bari mu byishimo byayishuwe 19 murongo wa 7 tunezerwe twishime twebwe abakijijwe twebwe abejejwe twebwe abiteguye izamurwa tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukanuka yabera iyo niyo mpamvu nyayo ituma twishima ubwo tukira hanga iyo niyo mpamvu ituma tuzishima ku munsi wa nyuma kandi asinze kujya ngo byishimo bibe ibyawe mu izina rya Yesu ingingo ya gatatu ni ukuramya umwami nyuma yo kwakira igitabo kuramya umwami nyuma yo kwakira igitabo deba ku murongo wa 11 byashwe ibice bitanu murongo wa 11 ndareba numva ijwi rya bamarayika benshi bagose ya nebe na bya bizima ibyo ni bizima na babakuru ni babandi bahagarira itorero umubare wabo wari inzovu inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumba jiza bavuga ijwi rirenga bati umwana w'inama watambwe umwana w'inama watambwe umucunguzi ni ukwiriye umukiza wacu niwe ukwiriye umwana w'inama w'Imana ukora ibyaha bari mu isi niwe ukwiriye uwo ngo wamenye amaraso ye niwe ukwiriye kugira ngo we nanjye ducungurwe umwana w'inama w'Imana watambwe niwe ukwiriye guhabwa ubutware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe ndetse nuko numva ibyaremwe byose byo mu ijuru no mu isi arabo bera abo bagiye batubanjirije n'abo bazamwe muzamurwa abo bakiri bazima bari ku isi na babandi bose bahambwe imibiri yabo ikabikiri mu bituro n'ikuzimu no mu nyanja nibi birimo byose bivuga biti abo ngabo baruhamye mu nyanja imibiri yabo ikabura bakaguma mu nyanja numva bavuga bati ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bebe ibyiyicaye ku nebe nibyo umwana w'inama iteka ryose uwo ni umukuru nyiribihe Imana ishobora byose yicaye ku nebe nibyo umwana w'inama iteka n'iteka ryose nuko bya bizima bine birikiriza biti amen hanyuma itorero ryose ryikirize rite amena abo ngabo bategereje izamurwa bavuge ngo amena babakuru bikubita hasi baramya ihoraho iteka n'iteka ryose
baramya yonji ihoraho iteka niteka byose mundebe hano gatoya ibyaremwe byose byo kwisi bigabanyijwe mu ibice bitatu icyambere inyamaswa zifite itangiriro rikazifite niherezo buri nyamaswa yose buri cyaremwe cyose kiri mu ishyamba gifite itangiriro gifite niherezo ibyo nago tubiramya ejiciro cya kabiri kibiremwa buri kimwe gifite itangiriro ari kugasanga na herezo sanga gifite itangiriro igihe cyaremewe ariko na herezo gifite abo bajya mu ijuru na herezo bagira nabo ngabo barimbuka bajya mu irimbukiro na herezo bagira haba uri mu ijuru cyangwa se mu irimbukiro abo bazagenda iyo ngiyo bazaba witeka niteka byose bafite itangiriro bya biremwa bifite itangiriro bika ifite niherezo izo ni nyamaswa izo nago tuziramya nago tusenga bya bindi bifite itangiriro ariko na herezo kuko bifite itangiriro nago tubiramya none wishikiro cya gatatu icyo cyo nago bifite itangiriro guhera mu iteka ryose na nubwo bifite iherezo kugeza mu iteka ryose kuva mu iteka ryose kugeza mu iteka ryose imana nayo nuiteka kuva mu iteka ryose kugeza mu iteka ryose mwana w'imana umwana w'imana kuva mu iteka ryose kugeza mu iteka ryose mwuka wera nuiteka ryose kuva mu iteka ryose kugeza mu iteka ryose ubutatu butagatifu mana that mwana ndetse n'umwuka wera kandi iyo niyo mana turamya dusenga yayi bya bindi bifite itangiro bikaba bifite bifite iherezo nago tubiramya urabona ibiyaremwe bimwe byo mwisi ugiye mu bihugu bimwe uzabona uburyo bafite ibishushanyo bikomeye cyane baramya wajya no mu maduka yabo aho bacuruza ugasanga bafite igishushanyo kinini cyane ibyo bishushanyo ugasanga bishushanyije mu nyamaswa ibyo bishushanyo byaba ari ibizima cyangwa ari amashusho amafoto nago tubiramya kuko bifite itangiriro niherezo abantu bamwe usanga baramya ibiremwa bamwe bazaramya antikristo ubwo azaza akaza akicara mu rusengero rw'Imana afite itangiriro kandi nabwo afite iherezo azaba mu irimbu cyite kandi teka ryose naguramya antikristo na nuguzaramya umuntu ari wese ariko Imana Imana ishobora byose guhera mu iteka ryose kuza mu iteka ryose ihora uko yari hose n'imyaka yayo nago igira iherezo iyo niyo aba bakuru itorero ryose n'abamarayika bose b'Imana mu ijuru niyo baramya kandi umwami arakubwira ati iyo niyo ugomba kuramya Yohana umukundwa yaje gukora ikosa rikomeye cyane ubwo yageraga ku iherezo rya Yishuwe mu gice cya 19 yaje gutangara ndetse yaze kwishima cyane kubera ibyo yishuriwe yahawe nibwo yikubitaga imbere ya marayika wamweretse ibyo yamwishuriye kugira ngo aramye wa marayika aramubwira ati haguruka nago ugomba kubikora ibyo kuko ndumwe mu bagaragu ndu mugaragu watumwe kugira ngo nkwishure ibingibi malaika nawe yaremwe nubwo adafite iteka adafite iherezo kuko azaba mu ijuru iteka niteka ryose umuntu wese ufite itangiriro nubwo yaba adafite aho iherezo nago muramya ariko hano tubwirwa yuko abo bakuru ndetse n'amamiliyari n'inzovu n'uduhumbi n'uduhumbagiza bose bikubise hasi baramya Imana ishobora byose Imana niyo yonyine uzaramya hano hantu cyambere tubona kuramya kw'abamarayika baramya umwami w'ubwiza kuramya twabona abamarayika baramya umwami w'ubwiza murongo wa 11 aravuga hati nuko numva amajwi y'abamarayika benshi bagaze imbere y'intebe none ibyo aravuga ati imurayi wabo wari inzovu inshuro inzovu aravuga ati abakuru umubare wabo wari inzovu inshuro inzovu n'idumbagiza bavuga ijwi rirenga bati umwana w'imana watambwe niwe ukwiriye guhabwa ubutware n'ubutunzi ubwenge
imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro aravuga ati nishimwe icyakabiri twareba kuramya umwami w'ubwiza kwazamutse mu ijuru byatanjanye ku byaremwe bine abakuru ndetse n'abamarayika n'abacungwe ukabona bigenda bizamuka bizamuka kuramya umwami w'ubwiza kwazamutse mu ijuru murongo wa 13 aravuga hati nuko numva ibyaremwe byose byo mu ijuru no mu isi n'ikuzimu no mu nyanja n'ibibiri mu byose bivuga ibite ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bebe ibyiyicaye ku nebe nebyo mwana w'Imana iteka n'iteka byose abona akavuga ati nuko byabizima bine birishiza bitamena buri wese avuga ati amena aravuga ati baba kuru bikubita hasi baramya ihoraho niteka byose uriteka byose icyambere twabonye abamarayika baramya umwami w'ubwiza icya kabiri kuramya umwami w'ubwiza kwazamutse mu ijuru icya gatatu gusenga kwemewe kubuzima gubaha imana gusenga kwemewe kubuzima gubaha imana iyuje kwamaze kubona ibiri mu byahishu ibice bitanu ukaba noneho uri kwibaza ese jewe ndi muwe mwanya n'abantu sanga bashushanya uruziga muri urwo ruziga ukaba ufitemo abo baguzwe bacungwe n'amaraso mwana w'inama hari abandi usanga bari inyuma y'urwo ruziga ugasanga bari kure y'urwo ruziga nuko ashobora kuba bazi ibyitorero bazi bibiliya bashobora kuba basoma bibiliya ariko bakaba badasobanukiwe ariko bakaba batafite umwana w'inama w'imana wabogeje akabuhagira nago umwana w'inama w'Imana yigeze abategurira ubugingo bw'iteka byose ugasanga bari inyuma iruziga bari hanze y'itorero ry'Imana nzima ugasanga barimo bararebera bari kure iminwa yabo irafunze amaso yabo arahumye imitima yabo igaba ifunze ugasanga ndetse bari hanze nta nubwo bagerageza kugira ngo baveyo nago bashobora kuba bashobora gusenga Imana mu buryo bwemewe abandi babaraje bakigira hafi bari hanze ari kugasanga bari hafi y'uruziga ngo barimo bareba imbere barunguruka bazi bamwe muri twe yuko ubuzima bwacu bwishimye tunezerewe buri munsi igihe cyose tukaba duha Imana amashimwe tukaba duhimbaza Imana tuyiramya ibintu byose bitubaho twayishimira Imana duyihimbaza mu bintu byose tukavuga tuwiteka ari ku ngoma tukavuga tukareba Imana iri ku ngoma tukareba Imana iri gutegeka ni umukiza wacu niwe utweza n'udukiza indwara n'umutabazi wacu n'umwami wacu n'umutware utwara abatware n'umwami wacu kandi azahora ku ngoma iteka n'iteka yose tukavuga tuti mwami ese uzagaruka ryari uzaza ryari bo bakaba babibona habirebera hirya bari hafi y'uruzika ntibashoboye guhimbaza Imana ugasanga ibirenge byawe biracyari mu isi ndetse n'imitima yawe icyari mu isi ntibashoboye kuramya Imana ngo bahimbaze kugeza igihe umuntu ababwira ati kuki mutinjira ariko kuki utinjira ariko nawe ukagenda ugashimira Imana ugasanga wenda bamubwira bati ese kuki utatera intambwe yo kwihana ukezera umwami Yesu Kristo ako kanya umwuka wo guhimbaza Imana no kwishima ukamuzamu kuko aravuga ati ubungu barakijwe ubugingo bwe bwacungwe umwuka we urejejwe akavuga ati mwami nange ndaguhimbariza agakiza wamaye ndagushimira yuko wanyejeje ndagushimira kuko nze yuko waneguye ndetse wamaye binkwiriye kugira ngo njye mu ijuru noneho nyuma yaho ubwo imiryango izakingwa umwami akavuga ati bo nicyo je aho bose bari muri urwo ruzigo akuba bari kose mu duce twose twe kuri iyi si uwiteka Imana izabateranya ibakura iburengerazuba bazifura ibakura mu burasirazuba majyaruguru majyepfo ahantu hose umwuka w'Imana bakusanyiriza hamwe kandi ibyo tuzakora iyo ngiyo twambara makamba twambara imyenda yera ibyo tuzakora byose ubuzima bwacu bwose turi iyo ngiyo nuguramya Imana nzaba ndiyo ndavuze tuzaturamya uwiteka Imana yacu ndavuze ngo nzaba ndiyo
Imana izagwa indirimbo nshya yo kuririmba amarya yose azaba hangunitse imabaro yose izaba yagiye ibyakubuzaga amahoro byazaba byagiye ibintu byose byakubujije amahoro byakushinguraga imitima yo kwisi byazaba byaragiye ugasaba wishimye uneze witeka niteka ryose wunama imbere y'uwiteka wongere wunamuke urebe mu maso y'umukiza wawe n'umwami wawe uvuga uti mwami ndagushimira kuko gwera mu iteka ryose wangire neza uzagushimira Imana uhimbaza Imana ariko niba udashobora gushimira Imana ubu niba udashobora kuramya Imana ubu gushimira Imana bizaba ari ibintu bidasanzwe kuri wowe ari nk'ibintu by'inzanduka iteka ryose niba uri hanze ruziga ubwo twese twamaze kugenda izamurwa ryamaze kuba uzaba usigaye hanze ruziga uzaturebera kure cyane nk'uko wa mutunzi wari mu muriro wirimbukira ari kubabazwa n'umuriro noneho Lazaro waguwe neza ari mu gihugu cya Abrahamu Abrahamu aramubwira ati ushobora kumureba tuyakureba natwe ariko na wakwambuka ngo aze ahunda ari njewe nzaba imbere mu ruziga newakijwe nzaba imbere mu ruziga nzaba wejejwe nzaba imbere mu ruziga nzakomeza neshe nzakuma mu ruziga Kristo naza nzaba muri abo bantu b'Imana nzamubona kuri uwo munsi wowe bitera nge nzamubona kuri uwo munsi wowe bite ndavuze ngo nzamubona kuri uwo munsi kandi amashimwe no guhimbaza Imana bizaba mu kanwa kawe niteka niteka ryose mu izina rya Yesu Yesu urahari Yesu uzabayo takubaze Yesu uzabayo cyangwa uzaguma hanze ruziga kuko utahaguruka rero ukabibwira Imana ukavuga uti mwami we ndi imbere mu ruziga mwami ndi imbere mu ruziga nta kintu kizanyirukana mwami ndi imbere mu ruziga nta kintu kizansohoramo ndi imbere mu ruziga ndi muri abo bantu bazi Imana nk'umukiza wabo ndi imbere mu ruziga ndi muri abo ngabo bacungwe ndi imbere mu ruziga ndi muri abo bantu bogejwe maraso umwana w'inama ndi imbere mu ruziga mwuka w'Imana tanga ubuhamya mu mutima wanjye yuko ndi umwana w'Imana ndi imbere mu ruziga njyewe ndi muri abo ndi muri abo ngapo bari kumwe n'umwana w'inama ndi imbere nzakomeza mpaka ku iherezo nta kintu kizanyirukana nta kizankura mu bwami bw'Imana ndi muri abo bantu bazakomeza guhimbaza Imana bashimira Imana bayihimbaza iteka niteka Joseph fungura kanwa kawe hanyuma ubwire Imana uzabe muri abo bantu baramya Imana bayihimbaza ahangaha ndetse no mu iteka ryose ukazayihimbaza ushimira mu izina rya Yesu.